Allo Kiri, ni amahoro ko umpamagaye muri aya masaha se? Ndagutunguye noneho wagiye. Bisa nabyo pe. Wamagariye kukwifuriza kuryoherwa n'ibyakumaho. Bon appétit, chérie. Mbivanye se shakiri? Ugira ngo akazi kari hano kigeze gatuma mpaguruka no ku ntebe nicayeho? Eee, ubu uri mu biro, ntabwo urajya kurya? Cyane rwose, ariko rero narabimenyereye, buriya ndya nimugoroba ngeze mu rugo. No, ibyo ni ukwiyicira ubuzima sha, nutiyitaho uzarwara gi. Ni ukuri, kubwirirwa narabimenyereye, Kiri. Oya shage, haguruka ujye kurya rwose, sinshaka kukubura. Umbura gute se kandi? Urumva, kutarya bishobora kugutera indwara, indwara ikagutera kubura ubuzima, kandi sinshaka kubura umukunzi wanjye. Yewe, humura, ntacyo nzaba. Ndizera ko ntacyo uzaba nuhindura iyo myitwarire, ukareka kujya wiyiriza ubusa. Ubu uragira ngo njye kurya kuko, Kiri? Haguruka ahubwo. Ok, ndajyayo chéri, nitumara kuvugana ndajyayo rwose. Thank you, my love. Agi. Karame. Nta makuru utambwiye? Arebana n'iki? N'ubuzima bwa mukecuru. Yabyutse ameze ate, ko ejo wambwiraga ko arwaye umutwe? Yewe, nabonye yorohewe. Byiza cyane. Wibutse kuntumikira se? Yewe, nabyibutse Kiri, impano yawe nayimuhaye kandi yakiriye neza, yamushimishije rwose, yanambwiye ngo ngushimire cyane. Ahubwo pardon, sinibutse kumutumikira pe. Oh, ndumva nishimye cyane, kandi uhereye none nzajya musura kenshi. Turashize. Kandi mushakire impano kugira ngo yongere kunyishimira nka mbere. Ese ko numva agiye kumvanamo we? Wowe urihariye agi, ntawagusimbura. Gasubiremo ako kantu. Ahubwo se we? Ndakumva Kiri. Mukecuru afite telefone ngo umpe nimero ye, nze kumutungura muhamagare cyangwa mwoherereze ubutumwa? Ntaho ubutaha. I want to take this.